Muri iyi video tugiye kureba uburyo noneho ushobora kuva ku inota rya cyangwa akorde ya D ujya ku yandi makorde atandukanye. Turimo kwiga uburyo ushobora guhinduranya intoki zawe mu buryo bukoroheye twifashishije ya makorde twize y'ibanze arindwi. Korde ya D twabonye uko bayifata dukoresheje intoki eshatu, tubona naho uhera ucuranga. Ngira ngo niba utarabibonye ujye kuri video zabanje hanyuma ubashe kumenya uburyo amakorde bayafata n'uko bayacuranga. Ngira ngo twarabibonye tujye kureba ni gute noneho nava kuri corde ya D njya kuri corde ya I. Corde ya D tujya kuri I. Nzafata rwa rutoki, twabonye urutoki ngiye runyihutira kuri corde ya I njya kuri I, ni urutoki rwo hagati uru nguru uru nirwo runyihutira ruhita rujyayo hejuru, hanyuma izindi zikahita zigira gute zikurikira, hanyuma kugaruka kuri D rwa rutoki n'ubundi akaba arirwo rwongera kujyayo mbere. Twabonye ko hano ikigamijwe ni ukugezaho intoki icyarimwe, ariko ugatangira gahoro gahoro ugenda ukora imyitozo bikagenda biza kuva kuri D kujya kuri I. Turebe noneho kuva kuri D tujya kuri F. Kuri F mpita mfata urutoki rukaza hano, izindi zigakurikira. Kugaruka kuri D kujya kuri F. Turebe noneho kuva kuri corde ya D tujya kuri corde ya G. Nahita nzamura rwa rutoki rwa mbere rwo hejuru, nanone rwa rutoki rukongera rukamfasha kugira ngo kagahera kagereyo. Nagaruka kuri D kujya kuri G nanone. Kuva kuri corde ya D tujya kuri E. Za ntoki eshatu nkweta nzizana zegeranye, nkongera nkasubira kuri D, agaruka kuri E. Turebe kuva kuri D ujya kuri B. B twabonye ko ari bar code, turi kuri D. Forma rwa rutoki rwa barcode atakiraho za zindi eshatu, kongera kugaruka kuri D nasubira kuri barcode kuri B aza gusoreza kuri D njya kuri C. Ugenda ukora imyitozo kenshi niko bigenda biza, ibanga ni rya rindi ni ukumenya urutoki rugerayo mbere, hanyuma izindi zigakurikira kandi zose zikagerageza kugendera gushaka uburyo zagererayo icyarimwe. Nicyo hano kigamijwe no kugira umuvuduko, ibanga rikaba kudahindura ritime. Hano tugiye kongera dukora akitozo gato, hanyuma twihe ritime noneho tuyicurange. Tugiye gukoresha turifashisha inota rya D, twifashishe inota rya E, twifashishe na G, tugaruke kuri D. Tugiye gukora aka kitozo hano, turacuranga n'ubundi kabiri, dukoreshe kabiri. Tujye kuri E, tujye kuri G, tugaruke kuri D. Dutangirire kuri D tujye kuri E tujye kuri G